twasuzemwese mukomeje kubana natwe mu kiganiro Zoom in twizeye ko mumeze neza muri satandukanye abari mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu tubaye ikaze mu kiganiro Zoom in tubaye ikaze by'umwe kuri televiziyo Rwanda tubaye ikaze rero nitwa Gerard Mbabazi ndi kumwe na Nadia Umutoni bite Nadia ni sanjere meze neza cyane na mahoro na mahoro ukomeze kuyagira kabisa urakoze cyane nawe no meze neza ayi meze neza cyane gusa mwina misi ntabwo bimeze neza cyane muri twe cyane cyane abanyarwanda bahumye showbiz ndetse n'umuryango by'umweko w'umugabo witwa Bravan umusore navuga ngo watangiye umuziki mu mwaka wa 2015 akora mu buryo bukomeye cyane mu buryo bwa R&B pop aza muri gakondo no mu zindi nyana zitandukanye yaje kwita Imana aguye mu gihugu cy'Ubuhinde yivurije hano mu Rwanda ajya muri Kenya ajya mu gihugu cy'Ubuhinde ari naho yitabye Imana umubiri we waje kugarurwa hano iwacu mu Rwanda kugira ngo uherekezwe mu cyubahiro n'umwe mu basore navuga ngo bakoze akazi gakomeye cyane mu muziki witabye Imana imbuga nkoranyambaga zitandukanye yaba Instagram Snapchat WhatsApp n'ahandi hatandukanye YouTube urasanga urupfu rwa Bravan Ivan Bravan cyangwa Ivan Burabyo Bravan nirwo ruri kuvugwa cyane kwenza ibindi byose ntabwo ari wenyine navuga ngo n'umugabo witwa Yanga tumuze iby'umweko muri filme ku munsi umwe hari ku itariki ya 17 z'uku kwezi kwa munani mu mwaka w'ibihumbi 2022 nibwo bose bitabye Imana uyu we navuga ngo yitabye Imana mu gihugu cya Afrika y'Epfo Nadia navuga ngo ni inkuru mbi twumvise cyane iby'umweko muri bino bihe bivuze ngo cyabaye igihe cy'inca mugongo yego cyane ko byabaye mu gihe navuga ngo cyegeranye cyane umunsi umwe na abantu bagiye bakiri batoya na abantu bari bafite abakunzi benshi cyane navuga ngo ntago byari bikwiye ariko nta kundi reka dukomeze tubasabire dukomeze tubifurize kugira iribuko ridashira ariko kandi n'imiryango yabo turayikomeje gusa nko kuri Yanga n'umugabo navuga ngo watangiye icyo twita ngo gusobanura icyo kintu cyatumye tumumenya yafite imyaka 17 y'amavuko icyo gihe yigaga mu mashuri yisumbuye hari mu mwaka wa 2003 aza kuvamo mu mwaka wa 2013 gusa muri iyo myaka 10 yabikozemo yabikoze mu buryo bwiza cyane ku buryo ba bantu batari bazi icyongereza bakunda amafilime y'icyongereza babashije kubireba mu buryo bwiza cyane ndetse banasobanukirwa kwa gusetsa kwe n'ibindi tandukanye navuga ngo ni bimwe mu bintu byatumye tumenya Yanga mu bintu byatumye tumenya Thomas Nkusi Thomas umwe mu bagabo navuga ngo batazibagirana mu mitwe yacu filime ziracyahari ibikorwa byo biracyahari ibiganiro yakoze biracyahari n'umwe mu bantu bavuga ngo bitabye Imana yabanje kurwaya indwara ya kanseri avuga ko yayikijijwe n'Imana aza gusenga aza gukira gusa mu minsi yashize ku itariki ya 17 nibwo yitabye Imana z'uku kwezi kwa munani aza kwitaba Imana mu gihugu cya Afrika y'Epfo bivugwa ko ngo yazize umwijima uyu mugabo ku bantu bemera ukwitegura k'umuntu ugiye kwitaba Imana yego n'umwe mu bantu biteguye n'umwe mu bantu navuga ngo biteguye ku buryo bushoboka bwose ndetse asezerana n'abantu mu buryo bushoboka yego bitewe nuko yarazi ko igice cyo cyose ashoko yata ngira ngo hari byatewe n'uburyo muri mu gihe navuga ngo bya ne babumvisha ubuhamya bwe yatangiye kumenya Imana cyane cyangwa se noneho kuvuga ngo agiye kuyikorera ubwo yararimo yararwaye cyo gihe aza no gukira kanseri cyane ko yavugaga ko yakijwe no gusenga kuva icyo gihe ubuzima yarabayemo bwari ubuzima navuga ngo abakristo bavuga ngo ni ubuzima bwabo ndi Imana ibishaka no ko tubamo muri iyi si ubona ko amagambo bavuga ibikorwa bye hari harimo gukunda Imana no kuyikorera cyane ndetse kandi no kuyigisha abantu hari igihe umugana umuntu amenya Imana ku giti cy'akabyihererana ariko we yarageze ahantu atakibyihererana atanga ubuhamya avuga byinshi bigarura abantu ku Mana navuga ngo agiye yari yariteguye yari yariteguye mu buryo bushoboka bwose kuko ndabyuka gihe twigeze kuvugana umwaka ushize mu mpera z'umwaka ushize wa 2021 musa ko twakorana ikiganiro ku byerekeye n'ubuzima bwe ukuntu yakize kanseri ndetse n'ukuntu yakijijwe uyu munsi asigavuga amagambo atandukanye nayo yavugaga mu myaka yashize no amagahunda dona gahunda twavuganye ariko kibuga cy'indege ari kuri ati jade ndi kuri kibuga cy'indege ndi kurira indege ubu ngubu tuzavugana mu kwezi kwa kabiri
mu kwezi kwa kabiri unfortunately muhamagaye itambwiye ati nabwo ndi kurira indege ngiye muri Afrika y'Epfo mu buryo bwihutirwa n'ingaruka nzakwihamagara yarataragaruka uyu munsi turi mu kwezi kwa munani aguye muri Afrika y'Epfo n'umugabo navuga ngo wagize wabaye inspiration ku bantu benshi cyane ubuzima bwe bwabaye icyitegezo ku bantu benshi cyane by'umwe ukwitegura kongera no guhinduka burya tubaho ubuzima bwacu ariko tugira n'igihe tuhinduka tugahindukira tukavuga mu buzima bumwe tukerekeza mu wundi buzima uyu ni urugero rwiza cyane yitwa Yanga undi muntu twatangiye tuvuga ni umusoki muto cyane imyaka 27 kuko yavutse mu mwaka w'1995 avukira igikondano mu mujyi wa Kigali n'umwe mu basore batangiye umuziki ari bato cyane mu mwaka wa 2015 tubaza kwigarukaho gusa hari ikiganiro mwagiye mubona ku mbuga nkoranyambaga ku ma WhatsApp ku ma Instagram ku ma YouTube n'andi atandukanye bagenda bakigarura akace gato cyane aho Nadia yamubazaga kubyerekeranye uramutse umenye ko usigaje umunsi umwe kugira ngo uve muri buno buzima wakora iki ako ngako gakuye mu kiganiro twajyanye nawe mu minsi yashize ubwo yarakiri mu buzima aje hano kuri RBA twamutumiye reka twumve hari aga tiktak twagiranye nawe umuntu agira ibintu byinshi yagezeho yishimira nicyo kintu wagezeho uyu munsi wishimira no kugira kariyeri ikintu nkunda akazi nkora numva ngakunze nshobora kutaryama nkumva nta kibazo sinini ushobora kuba waratembereye ahantu henshi heza hatandukanye nahahe hantu watembereye wishimiye kurusha ahandi natembereye ahantu henshi henshi cyane ariko nta higeze handutira hano mu Rwanda niyo mpamvu ngenda nkakumbura ahubwo gutaha nkunda Kigali quartier zose kuko niho hantu nzi niho hantu ngera nkumva ngiyewe niho navukiye niho nakuriye niho ya Kigali kabisa n'ayahe magambo atatu ashobora gusobanura uburiwe passion ikintu iyo ngikunze ndagikunda nkagikora social nkunda abantu kuba ndi kumwe n'abantu ahantu ndi hari abantu tukaganira n'umunyarwanda kuko nkunda u Rwanda cyane mba numva mbese ahantu ndi hose bagomba kumenya ko hari umunyarwanda uri aho ngaho ari ukugira inzu ku mazi no kugira inzu ahantu ku musozi wahitamo iki nkunda amazi nafatiwe ku mazi umuntu aguhitishijemo kuba igisimba runaka wahitamo kuba ikihe gisimba kubera iki imisambi zigira amahoro zo zitambukira zikunda guobserva zikareba ntago zitinya abantu ariko ntizinanduranya mbese nkako ngaho cyangwa se akanyoni nkajya nigurukira mugeze ukora iki mu gihe cyawe cyo kuruhuka njyewe nkunda kuba ndi kumwe n'inshuti tukishima tugaseka ariko nanone biratangaje ku buryo iyo akazi kanjye ni ukuririmba ariko niyo nta kazi kandi mfite mba ndirimba ariko indirimbo z'abandi cyane cyane nkunda kumva gakondo nkumva indirimbo za gakondo nkunda mbese kuba ndi mu muziki n'ubundi ukiri muto wifuzaga ko nukura wazaba uri umuntu umeze ute numvaga nshaka kuzaba successful ariko ntazi exactement iyo field icyo gihe nakundaga umupira numva se nzakina umupira uramutse ubwiwe ko usigaje umunsi umwe wo kubaho ni iki kintu wakora muri uwo munsi wose nanezerwa nakwishima na mbese na making ashuba ko nezerewe pe njyewe swat natumiye izo nshuti y'abavandimwe tukagira ibyo bihe tugatarama tukaririmba tukabyina tugakora iki kuko one thing is for sure nabangiye mu ijuru iyo uri kwitegura ni cye kintu witaho kurusha ibindi kubona imyenda ndi bwambare birangora pe atari uko ari myinshi atari uko ari iki ariko hari igihe nambara namaze koga namaze kwi ibindi byose mbikora vuba ariko najya muri miruwara ndimo ndambara nkabona ngiye guhindura nahindura nkagaruka nkasubirayo mbese hari igihe bishobora kuntwara umwanya wanjye mwinshi hanyuma ubwo bitegura amasaha angahe biterwa n'uburyo ndi kwihuta ariko nyine ndamutse ntari kwihuta cyane abantu byaba ikibazo nshobora no kuhamara umunsi ni ikihe kintu kitari ukuri ujya wumva abantu bakuvugaho
Amira cyane nuko hari abatekereza ko ashobora kuba Kinyarwanda babyita kwiyemera. Kubera ko maybe umuntu akubonye gutya akavuga ati ah ari yari yemera. Mbese kumfata uko ntari deje icyo cyonyine singikunda. Mba numva how about umuntu ashake no kumenya byibuze amenye ubundi bintu iki. Ni cyo kintu kitari cyiza wiziho mu mico. Ngira ibintu byiza gusa mbese yo nta kintu kibingira. Baramutse baguhaye miliyoni ijana z'amadolari wayakoresha iki? Nako investing muri music industry mu Rwanda ifite potential ariko nta support ifite iyifasha. Support na structure ibifasha kugira ngo bizamuke bigire impact byagakwiye kugira. Turi kwibuka Ivan Buravan ni umusore navuga ngo wakoze umuziki kuva mu mwaka wa 2015 ariko yaje kuwutangira ari umwana muto cyane mu buryo buri officier cyangwa mu buryo twakwita ko ari ubw'umwuga yabitangiye mu mwaka wa 2015. Nadia mubaje ikibazo gikomeye cyane ariko kinaryoshye. Uramutse usigaje umunsi umwe ukamenya ko usigaje umunsi umwe kugira ngo bavuye muri buno buzima wakora iki? Ati na tumye inshuti zanjye tukidagadura ati ikintu naba nzi neza for sure najya mu ijo umva iki kintu mu ijo niho hagiye. Eva Bravan ni umuntu navuga ngo washingwa imitima y'abantu benshi cyane twese. Iyi nkuru nkiyumva nayumvise nijoro niba ikintu cya mbere cyananiye. Ntabwo nari ndi mu rugo ahantu nari ndi ndatwara imodoka ndabishobora. Eva Bravan nibuka ukuntu twavuganye mu minsi yashize maze Bravan umeze gute mubwira nti ufite indimi nziza cyane yitwa Big Time. Ndamubwira afite noneho ndamwandikira we anyoheza voice note kuri WhatsApp hari ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi. Yego ni ejo bundi. Ejo bundi. Bava ufite indirimbo nziza irimo creativity igihe nk'udutuntu twa gakondo n'utuni tutatuntu yashyiragamo twa turiya tudensi twose tw'Abanyafurika. Ndetse indirimbo irarenze irimo creativity irenze atanyuza voice note nk'iyo munota. Amutugira duwakoze cyane kuri no nyine ambwira uburyo yayikoze n'ibintu bitandukanye ambwira ati ariko ntanabimubajije nta nubwo nenzi ko arwaye bihita nanamenyekana ko arwaye ambwira ati mani we no weekend meze nabi ariko narwaye nuko nguko yambwiye atunde kwivuza narwaye igifu kidashobotse nibwo nyuma hashize nk'ibyumweru twumvise ngo Ivan Buravan ararwaye yagiye ngo muri Kenya. Ndamase bava kwa nose ku postinga bimeze bite nabwo arongera ansubiza arambwira ngo blongo ntabwo meze neza pe iyo niyo message duheruka gucatinga niyo tikomera numva gatari ibintu bikomeye cyane atamwe ati bro yakunda kuvuga ngo ji ntabwo meze neza pe ni ibintu navuga ngo fete biba bigoye kumva umuntu nk'ongo mwacatinga urumva iyo message yindi yo iyo niyo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa munani ku itariki enye z'ukwezi kwa munani ni ikintu wumva rimwe na mukumva kirasiga ubwenge bwawe gusa hari ikintu kimwe mu buzima nuko niyo si turavuka tugapfa hari abavuka bagahita bapfa hari abavuka bakabaho imyaka ijana hari abavuka bakabaho umwaka umwe cyangwa amezi nibwo buzima. Icyambere ni uko tubyakira twakira icyo kintu tutajya tumenyera. Biragoye ko kimenyerwa ariko niyo maherezo yacu twese twagakwiye kubaho rimwe na rimwe tukabyibuka bikadufasha kubaho neza kandi twiteguye kuko ntawe uzi isaha ntawe uzi igihe azagendera ntawe uzi uko uzagenda tuganira ko tuzagira iherezo ryiza. Niwe muheruka gukorana ikiganiro nicyo umwibukiraho. Duheruka gukorana ikiganiro hari hashize urabizi ko nyuma yo gutwara kiriya gihembo cya RFI amaze igihe kinini adakora aza kujya kugaruka mu muziki afite gahunda zo gushyira hanze albumu ye
ngira ngo nicyo giye twongeye kubonanira mubaza nti kuki watinze iki gihe kingana gutya ukabongeye ukagaruka ntabwo uzajya utuma abakunzi bawe bagukumbura bakakubura bakakwibagirwa icyo gihe yambwiraga ko iyo ufashe umwanya wawe ukabanza ugatuza ukicara ugategura ibyo ugiye gutanga nubwo haba mu gihe kingana gute ariko kaburi butange ibyiza ntabwo akunze yashaho kureka kandi ngira ngo kuva icyo gihe aho yari amaze kugarukira asohoye album ye yitwa Twaje yego yitwa Twaje indirimbo ze zarakunzwe yarongeye agaruka mu mitwe y'abantu abantu barazikina nta muntu wigeze utekereza retari yari amaze iminsi hari album kuri no album yitwa Twaje album yitwa indirimbo yitwa Twaje turaza no kuyumva mu ndirimbo y'umunsi ino album ino ndirimbo Twaje ni indirimbo yagize gukonsulta Cecile Karibwa rwose ko Cecile Karibwa nawe afite indirimbo yitwa Twaje yabaye hit mu myaka za 80 no kugeza uyu munsi nuko sasa rero afite indirimbo nawe numvise nijoro nari narayumvise ko usubira inyuma nawe yumve ni indirimbo yitwa Ituro indirimbo ashimira umuryango washimira papa ashimira mama moshe ni indirimbo iri so touching cyane ariko bitewe n'amagambo arimo bitewe n'ukuntu ashimira ababyeyi be by'umwe ko papa na mama bamwibarutse bakanamurira ati nagakwiye kubaha byinshi ariko mbahaye kano iyi ndirimbo aka karirimbo niko mbatuye ngira ngo urebye indirimbo ziri kuri album ye kimwe mu bintu nongeye gutekerezaho hariyo ngiyo ashimira ababyeyi be hariyo itwa love you too hari ugiye uzikurikira ubona harimo message navuga ngo z'urukundo yabashije kuvuga yabwiye abakunda yabwiye ababyeyi be yabwiye abafana be yabwiye abantu muri rusange nyirango wenda icyo gihe ntabwo twabifataga twabyumvaga direct uyu munsi nibwo ituvuga ngo yo yaratubwiye yaramubwiye ababyeyi yababwiye kimwe mu bintu nongeye gutekereza naravuze burya ni byiza yuko amarangamutima yawe ufite aka kanya ukiriho uyerekana uyavuga niba ari abukunda ubibabwire niba hari icyo ushaka kubwira niba ari ababyeyi bawe uziko ari igihe wa mugani ushobora gusanga Ivan turangana nshobora kuba nanjye maze imyaka 27 ariko ntarabwira mama ngo warakoze kandi biba ari ngombwa bite na situation mwagiye mucanamo reka tuvuge tuti iruko ridashira urabeho Bravan ikindi nanone ndamwibuka Bravan ni igihe umuntu wa mbere umunyamakuru kuri RBA bahuye wa mbere hari muri 2015 itangira witwa Bob yampaye indirimbo ngo ayizane kuri RBA indirimbo ye yambe ntabwo ni uko yitwa Iva Bravan aza ansangana kuri RBA arambwe ngo nkuzaniye indirimbo yanjye shyashya natse witwa Guki nitwa Burabyo Ivan ariko nashatse kujya nkoresha Bravan nase Bravan igihe aturetse kuki atambwira ati ni Burabyo na Ivan twahuje tubyita Bravan nase kufite izina ryiza ry'ikinyarwanda yikomeza izina ryawe ry'ikinyarwanda rya Burabyo ndatige ndumva wakoresha atamuti already twamaze kurishyira mu ndirimbo ntabwo twabihindura nyuma Bravan tuje iyo twahuraga yambwira ngo wabonye se izina ritarafashe icyo kintu nicyo kintu twakunda kuganiraho ngo izina ryarafashe ni byo wa mbere twaganiriye wampaye indirimbo bwa mbere kuri RBA icyo kintu twe tukiziranyeho umunsi ku wundi indirimbo twakina ibahiti umusore arazamuka bicyamamare kubera impano ye idasanzwe nade mwihangane twese twihangane ngangoko tuvi ku kino gice cya biravugwa ni igice cy'agahinda igice gikomeye cyane igice twibukamo abavandimwe bacu ari Ivan Bravan ukiri muto cyane ari Yanga Thomas Nkusi babaye ibyamamare kandi babaye n'urugero rukomeye cyane by'umweko hano iwacu mu Rwanda